Harya buriya Ubuganza n'Indorwa bigabanira he? Bigamya hino ya Gatsibo. Ah, ugaruka hino ahangaha. Guhera Kiziguro ugaruka hino nibwo Buganza, niho butangira. Nuko hanyuma rero wasubira mu byicaro. Urakoze, Imana ikubahe. Ku buzima bwacu. Ongera, niwe wagenze urugendo rurerure, ongera nanone. Urakoze cyane. Gera nanone, wagenze urugendo rurerure. Imana iguhe umugisha. Nanone ongera, wagenze urugendo rurerure. Ah, Ndumva inyota ishize. Twabahaye mwakabyaramwe. Harya buriya hariya mu mvugo zo hambere ahangaha ni mu Buganza, ni mu Ndorwa. Agiye kumushimire rwose, uri imfura cyane, warakuze kandi tuguhaye ikaze mu muryango mugari. Ni ukuri turakwishimiye cyane. Nkweruka kera uri akana, ndakwibuka uri akana k'inkubaganyi ariko kagira ikinyabupfura, ndabyibuka Nuko byose. rwose. Yego, mbishimangire yuko nyuma yo gusuzuma tugasanga nta miziro mufite, nyuma kandi yuko mwubahirije umuco uranga imfura, mukaba mudukwereye inkwano zigashimwa, tubahaye umugeni. Impundu zigira ubugira gatatu, nyaboneka. Nuko nuko ye muri imfura cyane, ni ukuri. Aya ni amashimwe. Ni amashimwe. Iyo ntango niyo kubashimira. N'ubuki bwiza. Aturutse kuri bande se? Uyu ni umuryango mugari. Aturutse kuri uyu muryango. Harimo ba nyirarume, harimo ba nyirasenge, harimo ba harimo nyirasenge, ba se harimo wabo, ba harimo se ba se- wabo, harimo barumuna be na bakuru be. Ayo ni amashimwe babahaye kuri n'umuryango mugari. Umuryango mugari. Nuko Imana ibahereze umugisha cyane. Ishyikirize umuryango mugari. Ishyikirize umuryango mugari. Yego. Imana iguhe umugisha cyane. Amen. Umuntu muzima arangwa n'umuco. Umuntu utagira umuco burya hari icyo ababura kandi gikomeye cyane. Nyuma rero y'uko dusuzumye tugasanga mukiri ba bandi bagikomeye ku muco, bagikomeye ku ndangagaciro izo ari zo zose ziranga umuntu muzima, ndagira ngo umuryango wacu, umuryango wacu wateranye uko mutubona, wambonye umugenzi Theogene, tubemereye umugeni by'agateganyo. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha.